Arthur bite salama salama umeze neza ubise barakwinjiriye wa tuma bongera yara ni fresh kabisa hanyuma rero urimo urategura Seka Fest ni ya kabiri ubushize genda arishimye wa munyanigeria ukora na omondi n'abandi batandukanye bakoze ni ibintu byari bishimishije kuri inshuro noneho bimeze gute biteguye gute ni bande udufiti kuri inshuro rero bisa nk'ibitandukanye n'ubushize ubushize Seka Fest yaradukoreye pe ifite icyo yongereye muri industry wendi bingiye abari kubireba bashaka kutabyumva ariko abakomediye bo baravyumva mu Rwanda tumaze kugira festival ebyiri za comedy dufite Seka Fest tukagira na Kigali International Festival so zifite icyo zongereyeho so this time twaravuze ati ariko reka tubikore bitandukanye urumva ntibibe just shows reka kibi cyumweru nkuko na tuba dufite cyumweru cyahariwe umutekano so mu Rwanda rero haje cyumweru cyahariwe guseka iki cyumweru rero kizatangira tariki 24 uvuga ngo tuzatangirana na Michael Singers ngira ngo urebye lineup ko nimeze twabiteguye bitandukanye ntabwo twazanye abakomedi ahubwo twazanye ibitaramo byabo ubushize hari haje Clean the Drunk Basque Salvador Erico Mondo bakuri minota 15 ndi 20 bitewe n'umwanya bari bafite ubu twazanye ibitaramo bagenda bakora bakazenguruka Afrika babikora niyo mpamvu rero Michael afite igitaramo cyitwa Did You Just Sex ni kiganiro gisa nkaho gihabanye na society uburyo tubiganiraho mu buzima bw'imyororokere so akuri saha imwe rero so show ya mbere tuzakora ni show ya Michael yitwa Did You Just Sex izabera Century Cinema ariko azaba hariho n'abandi bakomediye ba Seka Rising Stars bazaba bafumbuye muri auditions zizaba mbere yawe uvuga cyo nico gitaramo cy'ambere kizaba 24 z'uku kwezi kwinjiza abari 5,000 gusa hariya Century Cinema noneho rero 25 kugera 29 ubushize niba bibuka neza twazanye agashya ko kuba twazana abakomediye mu mabisi kare mu bwa mbere bibaye this time bizongera bibe ariko none hatari umunsi umwe ko byaratugoye you know last time uzi gufata route session uri kumanaginga abakomediye batanu batanu muri buri bisi abo ni 25 kubifirimo bwabyo byasabaga ufite kamera 5 n'umufotografu umwe muri buri bisi turavuga ati you know what aya mafaranga ntabwo twazayavamo reka dukore umunsi umwe kuwundi tuvuga ati uyu munsi dukoze Kimironko mu mugi turayikoze turayirangije umunsi ukurikira dukoze Remera mu mugi so twaravuze ati reka guhera kwa mbere kugera kwa gatanu dukore mu mapisi hanyuma rero kwa gatandatu uvuga ngo bizaba ari buri munsi bizaba ari buri munsi ariko dufite route imwe dukoraho ku munsi uvuga ngo kwa mbere niba duhereye Kimironko mu mugi kwa kabiri turajya Remera mu mugi kwa gatatu dukore Kacyiru mu mugi paka gucinya Nyamirambo mu mugi oya kuri inshuro turashaka kubigira ubuntu kuri inshuro turashaka yuko bisi abari imwe bisi imwe ubushize twari dufite bisi 5 turashaka yuko bisi abari imwe dukorana nayo yacu we ni buhagaze ku cyapa ngo tuguhe lift izaba ari lift ya comedy you know tukugeze mu mugi pe dufate n'abandi bashaka lift ntabwo ashobora kuzaba jam buri wese ashaka kujya muri bisi bategereze ikagaruka ntabwo dushaka kwinjirira transport system ihari turashaka kuvuga ati twe ni ibintu turi kwikorera umuntu yemerewe gutanga lift no ariko turi no gukorana na RURA nabo n'ubushize twarakoranye so ntabwo ari ibintu turi gukora gutyo tu ikindi nanone iyo ngizarangira itariki 29 azaba ari kwa gatanu noneho kwa gatandatu hazaba the comedy store abantu bakunda comedy ya East Africa hari shows ugomba kumenya ugomba kumenya Churchill ugomba kumenya the comedy store utabizi I don't know ugume no kumenya Seka you know izo nizo shows ziba zizwi muri East Africa so the comedy store ni show ya Alex Muhangi azana abakomedi baturutse mu bihugu bitandukanye akazana n'ababo muri Uganda akabashyira hamwe bagakora show irazwi cyane muri Uganda ni naho hari abantu bayireba nzi izaba rero iriho abakomedi bagera kuri 7 bose bari kuri show yemwe harimo nabandi bigeze kuza ari nkabo bakomediye bakomeye nka Tchampamire twigeze kumuzana nko umukomedi ukomeye na wazaba ari kuri yingi harabitwa ba Madratan Chico hari umunyakenya witwa Eddie Butita hari umukobwa w'umu Northerner uturuka mu bice by'amajyaruguru ya Uganda hafi na za Sudan aho ngaho akoresha icyongereza yitwa Akit hazaba hari Charlie Nina nawe baza performinga na Syntex of course So hazaba hari n'abandi bakomeje batandukanye yongera rizaba itariki 30 izabera hari ya Gikondo Expo Ground kwinjira n'amafaranga 5,000 ushaka kujya VIP bakongeraho ibindi 5 bikaba 10 hazaba hari byo kurya brochette byeri iki oya cyo bona mwabandi business no ho bazaba bishyura izabera itariki 30 none itariki 31 habe show yanyuma
akora show hari gitaramo niba abantu bamukurikira kuri social media afite show yitwa The Son of Peter ari kugenda akora igitaramo cy'ambere yakoze mu kwezi kwa kabiri agikorera muri London hahandi ba Wizkid na ba Davido bajya bakora is big massive as I have show it called The Son of Peter but noza man from Mbokolo aliwe Salvador as I have show it called Man from Mbokolo ikorisa himwe hanyuma na Erico Mondi after show it called Erico Mondi and Tem urumva bona abantu bafite isa himwe deja yo namasa hatatu namazina rimere na bro ja kuri Google nibuje ndakubeshe andika best African comedians top 5 bose barimo hari nundi wagombaga kuza witwa Eddie Kadi ariko kubera ibibazo bya budget ni kirumva show iraha Mamito kuri inshuro twazanye uriya witwa Akit urumva tugenda tuvangavanga kugira ngo ariko no muri Seka Rising Stars harimo abakobwa harimo nka Mili harimo Divine harimo abakobwa benshi bagiye batandukanye so ayo masho yose hazaba hari abakomediye b'abanyarwanda ubwo ndi kugenda mvuga amazina aremereye as headliners hanyuma abaza performing abanyarwanda ntabwo turabamenye kuko ni benshi kandi tugomba guhitamo best of the best so tuzanza dukoresha auditions ariko hari nabo batse amazina deja tuzagenda duhamagaza umwe ku wundi ubushize ngira ngo urabizi twakoranye na TV Comedy Nights dukorana na Clapton dukorana na ni benshi twagiye dukorana nabo kandi byagenze neza pe so this time ndacyari gusunika amazina y'abanyamahanga Ata wenda mbere yuko tujya kuri show by'umwihariko umwaka ushize hari uko wabonye festival ari byaguhaye ishusho yo gutegura iyi mwaka twereke tubwire ukuntu wenda muri 2018 nta feedback mwabonye byatumye wenda mufata aya mazina akomeye Salvador umuntu woroshye Erico Mondi Basket Mouth n'abantu bakomeye muri mu bihugu byabo no mu karere buri wese ahantu ari niye shusho byagusigiye by'umwaka ushize haba mu kuba byaritabiriwe cyane se cyangwa kwinjiza amafaranga n'uburyo amazina wenda request zabayeho zatumye utumira abangaba mu mwaka ushize twabonye abantu bagera kuri 3800 ubwo ndavuga kuva kubinjiriye ku buntu kugera kubishiye 2 abishiye 5 abishiye 10 nabicaye ku matebo n'abari bafite ama badge ubwo nkurikije report yaje mu gusikaninga ko dukoresha QR codes nuvuga ngo abantu bari muri nanje ndimo abantu bari muri ya sare bageraga 3800 abantu barabyishimiye ikintu ariko bishimiye cyane mu byukuri barabakomediye bakizamuka kuko twashize abakomediye batatu kuri stage hanyuma nabandi bari ba performance mu mabisi ni ibintu byishimiwe ni nayo mpamvu urya twanakoze ziri auditions kugira ngo n'umuntu wumva yuko afite ububasha atumva yuko kubona stage ari nka kwa kundi wandikira umu organizer ati wamfashije niki ibi ngibi biroroshye aba auditions uraza ukatwereka tukavuga ati yo nubwo ari ubwa mbere agiye kuri stage yabishobora nkuba ari umwana witwa Patrick bgaru bwa mbere agiye kuri stage bwa mbere ajya kuri stage nini yo munsi wa nyuma wa Seka Fest. Ishimwe n'abantu bishimiye. Line up y'ubu twayikoze dukurikije iby'abantu bashaka nange nibyo nshaka. Iby'abantu bashaka bashaka gasho nziza. Nandika kuri Instagram ndavuga se amazina mushaka kugaragara nayahe abandi bavuga Erico Mondi ntabure yongera garuke Salva na Erico Mondi abantu barabashakaga cyane Erico Mondi buri muntu wese ara trendinga cyane is one of the best comedians in Africa hanyuma nanje numvaga rimwe umunsi umwe nzatumiza Basket Mom one day nkugize ukuri to me it's a dream come true kuba muhamagaye atari inkunga tari mfashanyo umukomediye mugenzi we ambwira kambro ari mu bantu boroshye kuganiriza ntabwo naciye mu bashutsi be cyangwa ngo nce mubobaze no twahuriye Uganda mu gitaramo kitwa Africa Laughs ambwira twikiye mu modoka tugiye kuri hotel ambwira by the way mfite festival nkora I would love to invite you ambwira bro fata namba yanjye let me know Nigeria afite ikuntu avuga n'amajwi aremereye ejo bundi namwandikira mwira hey bro so it's Asa from Rwanda I'm like, hey man what's up ati show irahari rero ati naribye nshiraho wumve yuko ibintu ari kubyamamaza nkaho show ari yangira ngo arabibonye no kuri Instagram na Twitter hose eso navuga yuko iyi show iri different kubera yuko turi kuzana lineup nini yari yazaho mu Rwanda you get kandi rega binatuma igihugu cy'u Rwanda cyubahwa muri entertainment urya iyo ugiye ahandi abantu mu Rwanda haba comedy
Abantu baraseka mu Rwanda se. Ariko iyo tuzanye big shows n'abazi comedy bakabazi asa wenyine. So you come ukabona abandi bantu basetsa. Iki gihugu gifite abantu basetsa. Nukuri pe ntabwo ndi bukubeshye. Nanjye njye nicara nkavuga yo aba tipe baraseta kabisa. You know, and it's really nice. Ngeje ubundi I saw a very nice joke ya 5KTN na Jafet. You know, bavuga kubahanzi bakora umuti. You know, that was a very funny joke. You know, imiti yo miti muyikoresha kuri bande ifite ubuzima gatozi. You know, it was a very nice joke. You know, a joke like that ibashije kujya on a level yaho nundi bukomedie ukomeye yavuga akavuga ati yo ufite abantu barenze. Ikiba gisigaye ni iki? Nabo ni ugutumirwa. Nta kindi. It's as simple as that. You get a platform, erega platform cy'abantu bibesha. Bagira ngo platform ni ahantu hari abantu benshi. Platform ni ukujya kuri show ikomeye ushyira muri CV yawe ukavuga ati nayigiyeho. Umuntu yakoze se wagiye kuziye show, ngiye hari ibiraka ntashobora gupfa kuzabona iyo ntaza kuba ntarakoze ku bindi biraka bikomeye mu buryo cyangwa ubundi. So navuga yuko the festival izana icyo kintu cyo kumva yuko the industry irakomeye. Niyo show ihuriza hamwe abakomediye bose n'abatari performing baraza bakareba. Niyo show buri muntu wese ukunda comedy ayibonamo. Wavuga ikinyarwanda, wavuga icyongereza, wavuga igifaransa, wavuga igiswahili, wavuga ururimi wibonamo. It's for everyone. Kuva kuri zero y'ibiciro kugera ku 2020. So I mean now money mambo taza frema, you know. So that's the plan. Ubwo usoreje ku kintu kitwa ibiciro. Nge ndabona biri hejuru sinzi. No, nako ibiciro biri hejuru. Muri bisi n'ubuntu. Cha. Ubuntu bubaye buri hejuru. Igiciro gihari ni wowe kubona itike ikugeza aho bisi. Icyo nicyo giciro gihari. Show ya Michael kwinjira ni 5,000. Show zo mu Rwanda zose ni 5,000. Kamwe tuvugisha ukuri. Show ira hano hari umuntu watwaye umwanya wo gutegura, hariyo nabandi bantu baba comedian. 5,000 ntagara amafaranga menshi. Cyeka ni wowe ukibona kari menshi. Yeah, ariko bazaba nindi promotion y'abanyeshuri. Aho wazaba hari amatike y'abanyeshuri nyine ubu ntabwo twabivuga kuko information zaba zibaye nyinshi turi gutanga, ariko wowe menya ko ihari tu, ntiwivange muri ibi biciro by'abandi, wowe uri uwanjye tu. So 5,000 kuri show ya Michael personally numva ari amafaranga arayo. Kuri comedy store nayo ni 5,000, cyangwa se niba wumva uri VIP 10,000. Ku munsi wa nyuma ni 10,000 n'20,000. Ndabizi ushobora kumbwira ati atanye ndashaka kujya muri show zose. Uyu muranzi 2,020, nishyura 5,000 kwa Michael, nishyura 5,000 kwa Comedy Store, nishyura 10,000 mu munsi wa nyuma. Kuri njyewe ni nkaho ngize VIP. Navuga okay, reka ngushyire itike 15,000 ushobora kwaccessinga festival yose 15,000, ukabona access kuri festival yose. That's not a lot. Anabaye menshi mwakwiterateranye mukayazana. Waba ufite ikarita y'ishuri, ibiciro by'abanyeshuri byo turi hafi kubishyira hanze, ariko nyanga abantu barabizi. Gushize twashize ku 2,000. So kuri iyi nshuro se tuzashyira kurangaye, nshobora no kwivumbura njye nkavuga ati ngo wahitike y'10,000 ikujyane muri festival yose, cyangwa se 8 cyangwa 7, you know. So ntabwo turamenya ukuntu tuzabikora, ariko kugeza ubu ngubu umuntu afite 15,000 yareba Seka Fest yose. Atha, urakoze cyane. Hanyuma ubwo ndashaka guhita nkubaza noneho umwihariko mwashyizemo bijyanye n'imitegurire y'igitaramo cya nyuma ari nacyo buri wese yakwifuza kuzajyamo. Umwihariko uhari ubushize erikomondi yavuye abantu bakimushaka. Salvador we noneho performance ya igarukirije hagati yarambwiye ngo bro nateye brag isetsa abantu mu buryo ntatekerezaga. Mikoro nyishyira hasi ndagenda ngira bro warantenze nge nakwishyuye igihe kirekire. So this time twaravuze ati reka tuzane one man shows za rekomonda za kuri 45, Salvador za kuri 45, Basket Monster za kuri 45. Hanyuma mbere yaho na hagati ya buri umwe hazaba harimo abakomediye bacu. Numva yuko iyo show iri packaged. Uzicara amasaha yawe 3 n'igice urebe show. Kwinjira urabizi yuko dutangira kare. Iyo ubushize twatangiye 12:00 zuzuye, 3:00 n'igice show yari yarangiye. Kuri inshuro imiryango tuzayifungura 11:00. Hazaba hari inyama, buri kimwe cyose ni iki uzahagere.
ariko expo ihora ifunguye sinumva ni mpamvu uvuga ngo imiryango tuzayifunga expo igipangu cyawe gihora gifunguye uzahagere ube wirira inyama wifatira ku kabyeri cyangwa ayo mazi cyangwa iyo ji na fanta hanyuma igihe cyo kwinjira kigera winjire ugereyo wicara ufata umwanya wawe neza sa 12 top umwanzi wa mbere azaba ari kuri stage and this I promise ibi ntago ari bya bindi ni iki no abazaba bahari niho bazareba bizatangira Ata ikijyanye n'amatike ubwo abantu bazatangira kuyagura ryari bazatangira kuyabona hehe amatike ushwa guhera kwa mbere azaba ari kuri wa eshatu akadomo Athanation akadomo rwa cyangwa se kuri Century Cinemas hariya mu mujyi KCT ugiye KCT twabwira ndashaka itike baranagusobanurira none bakubwira ati hari iyi baranakubwira discounts zaba zihari zishobora kuba zaboneka kugeza ubu ngubu niho turi gushyira amatike ariko njyewe nemeranya na n'uburyo ibintu byakoraga nta mpamvu yo kubihindura he ubundi boss wanjye niho umbwira niba bitarangiritse urabihindurira iki amatike ku muryango azaba yuzuye pe nge mubwije ukuri ku muryango amatike azaba hari ntabwo nibo birarireho muntu utagura amatike mbere uzabura itike uzasangana in fact don't worry ni we stress ngwino wigurira itike ku muryango bifate nka expo itike uyisanga kuri gate hazaba hari abasore bazigurisha so nge ntabwo ndibwirarire ku bantu ngo uyisanga hagira iki ko biriya bintu nabyo ni byiza ariko ubuke yuko ahantu hose tuzigurishiriza abatwara pourcentage you know kwa percentage ahora ahomba n'ese umuntu atwaye 5% yitike y'ibihumbi 10 anwayeho 500 mbonye abantu ibihumbi 2 uwo muntu ntankoreyeho miliyoni zingahe gutyo tu nishi umuntu ni yajize izo amrayo izo things anazo mbintu zime niyo maguri itike ku muryango je it's okay ariko yiguriye no kuri Athanation nawe ni ngaho yiguriye ku muryango wanje sojya kuri website yacu ni www.athanation.rw cyangwa se wamagare 0788567092 saba mfashije akaba yayanditse kugira ngo abantu kanda sante kabisa thank you very much kudushyigikira kena uzabuhari okay 4 6 yeah